라디오 제사 보통하 꺄치리스야 찬네 찬네 테람베르팅고 샬롬 urugo rwiza ni jurito murugo rwiza abashakanye bahamagariwe kutihugiraho kutireba mugabo ukarebe inyungu zawe wenyine ngo wumve ko ari wowe uriho ugomba kubanza kwishima mbere y'abari mu rugo rwawe nawe mugore menya ko utakiri wenyine utakireba wenyine ahubwo uharanira inyungu y'umuryango iyo rero buri wese aharanira inyungu ya mugenzi we urugo rukura mu rukundo naiyo buri wese ari jyewe ngomba kubaho ngomba kwishima ngomba bituma urugo rudindira urukundo rw'abashakanye ni urukundo ruva kuri jyewe hajya kuri twebwe urukundo rugira imbuto z'ibyishimo z'ubuzima ngaho reba mu rugo rwawe urebe uburyo utanga ibyishimo urebe uburyo uharanira inyungu z'abandi Imana ikumurikire kandi umugisha wayo uguhoreho urakabaho